iyo abandi bose bagusize abandi bakavuga none wogira ikibazo ukisanga mu buzima abandi bakaza baza bakaza kugusura inshuti zawe nugera mu buzima hari aho bizogera bakaza kugusura ariko Yesu ntazaza kudusura azaza tukabana nawe ntazaza kudusura oya Yesu ntazaza kudusura oya ntazaza kudusura norwara nogira ibibazo byosaba ko oze woza kunsura papa woza kunsura nk'inshuti ukavuga mu nshuti yanje butuma reka nje kumusura yagize ikibazo reka nje kumusura pasiteri n'inshuti yanje akaze kumusura akaza akansura iminota 23 akambwira ngo ufite gahunda reka ngende ariko Yesu inshuti magana best friend azaza tukicarana tukabana akavuga ngo abandi bose nibagenda njyewe turagumana nawe haleluya icyo wabaye na cinshuti nico kibitsemo agakiza kawe cangwa nico kibitsemo urupfu rwawe icyo wabaye naco womatanye naco ukaba inshuti naco yego haleluya kadusenge uhimbarizwe ineza nyinshi utugirira uhimbarizwe urukundo rwinshi udukunda Yesu jambo ryawe rirambwira ngo wabanje kudukunda na twe tuza kugukunda ariko twakuruwe n'urukundo rwawe nirwo rwatuzanye aho uri turagushimiye kuguye umugoroba mwiza wemeye ko tuba imbere yawe mwami Yesu ishimwe ryisesekaye mu mitima yacu ngo dushime umurimo wawe ukomeye urakoze Yesu Kristo ababikeneye n'ababyifuje ni benshi ariko tweho tugiriwe amahirwe aya mahirwe turayakesha wowe turagushimiye Mana imitima yacu yahagiye ikifuza kuba imbere y'ubwiza bwawe turagusaba ngo uhaze inyota n'inzara byatumye tuza imbere yawe Mana abakuru abato mwami Yesu turagusaba ngo ijambo ryawe ribe iriruhura imitima yacu ribe irikiza imitima yacu kandi umwuka wera twahawe nk'umufasha aduhe imbaraga adushoboze muri byose mu izina rya Yesu amen ndashimira Imana kubw'uyu mugoroba udasanzwe Imana itugiriye neza kongera kugaruka hano ni mu rugo ntabwo hano nza ndi umushitsi ndi umusangwa wa hano kuko mpazi inshuro nyinshi zishoboka nuko nari maze iminsi kubera impamvu zi iby'abantu baba barimo hari igihe iminsi iba myinshi ugasanga umaze igihe utaboneka n'iwacu ku rusengero aho ntiranira buri munsi kuri Foursquare hari igihe mara igihe kinini ntahaboneka ariko ndashima Imana kongera kugaruka aha Imana ishimwe ndabashimiye mwese abaje kugira ngo dufatanye uyu mwanya w'ijambo ry'Imana kubera ikibazo cy'umwanya utari munini agira ngo tuganire ijambo ry'Imana umuyobozi wa gahunda Imana imuhe umugisha onkre icyo nicyo atamenye gusobanura neza ndashimira abakozi b'Imana badutumiye ni ukuri Imana ibaho umugisha ndashimira inshuti yanjye Jacques avuye icangugu uriya mugabo avuye icangugu uri kumwe na Aimable umukozi w'Imana avuye inyuma ya Nyungwe inshuti yanjye cyane nari mukumbuye nishimiye kumubona hano Imana imuhe umugisha munyemerere dusoma ijambo ry'Imana gutegeka kwa kabiri ibice birindwi umurongo wa karindwi n'uwa munani ndaza kuvuga ibyanditswe byinshi ndankunda kubwira abo mpagaze imbere nkabakangurira kwandika ndabikunda cyane icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya si uko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi
ndetse mwari bake hanyuma y'andi yose ahubwo nuko Uwiteka abakunda agashaka gusohoza indahiro yarahiye basogokuruza banyu nico catumye Uwiteka abakuzayo amaboko menshi akabacungura mu nzu y'uburetwa mu butware bwa Farao umwami wa Egiputa amen gutegeka kwa kabiri ibice 10 murongo wa 12 none wa bwoko bwa Isiraheli we Uwiteka Imana yawe igushaka iki suku wa Uwiteka Imana yawe ukagendera mu nzira ikuyobora zose ukayikunda ugakoreshereza Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose ya tugiye kuganira aya magambo n'ibindi byanditswe tuza kuganira ariko tugiye kuganira ijambo rivuga ngo kugira imana inshuti nitonda tuganire ariko turaganira amagambo avuga ngo kugira imana inshuti inshuti yanjye inshuti yanjye Imana ikambere inshuti kubaho ubuzima Imana ari inshuti yanjye tukabana n'Imana itari umusponsa turava ku rwego rwo guhindura Imana iyo dukeneraho ibintu Imana tujya gushakaho ibyiduha tuve muri iyo dimension tuzamuke mu rwego rwo kubana n'Imana nk'inshuti. Ego. Kuko abantu babanye n'Imana nk'umusponsa. Umutera nkunga uwo bajya gushakaho ibyo bakeneye. Hanyuma abo bantu bamara kubona ibyo bakeneye urubanza bari bafitanye n'Imana rukaba rurarangiye. Kubera iki? Ntibabana nayo nk'inshuti. Babana nayo n'inyungu babana nayo kubwa inyungu ikibahuza nayo ni inyungu bayishakaho iyo dimension sinzi niba nayitiye abarokore ariko dimension nziza yo kubana n'Imana ndagira ngo tuzamuke tujye ku rundi rwego rwo kubana n'Imana nk'inshuti tukava mu bindi dutekereza tukabana n'Imana nk'inshuti icyo abantu bajya bita kunebwa niki kunebwa ni ugutakaza ubushuti bwawe n'Imana kunebwa ni umuntu utwara inshuti cyane kaba nari inshuti cyane n'Imana bwaca ngatakaza ubushuti bwanjye n'Imana wabaye umunebwe kuko kubyuka ni ubushuti bwiyongereye umuntu yagiranye n'Imana yego ububyutse icyo muza mwumva bita ngo ububyutse bakavuga ngo umuntu ari mu bubyutse ni ubushuti bwabaye bwinshi umuntu afitanye n'Imana kanze gusubiramo bwa gatatu ububyutse ni ubushuti bwinshi nagiranye n'Imana kumva nobana nayo mu gitondo cy'inshuti kabana nayo kumugoroba kabana nayo Imana y'umugisha gapapa noneho uko kubana n'Imana inshuro nyinshi nk'inshuti bigahinduka Imana tukaba inshuti magara bakavuga ngo uriya muntu ari mu bubyutse niki bubyutse ni kenshi twabanye nayo semukiza nasanze ahamara kaminuza aho twaza twiga noneho tukaba inshuti kugendana nayo tukagendana n'Imana ari inshuti inshuti yanjye mu gitondo nkumva hano hari urubyiruko rwinshi abakobwa n'abahungu nibo benshi bari hano iyo murimo gutereta muzi ko muza mugira wabyutse waryamye wariye wamwoye wagiye wambaye wa kiriya kintu ni kigaragaza urukundo ufitanye n'uriya muntu
bujutse n'urukundo rwinshi tuba twagiranye n'Imana tukaba Imana ikatubera inshuti yamara kutubera inshuti tuvuge ngo amen tuzamure ibiganza tuvuge cyane haleluya dukura Imana mu kwigira umusponsor dukura Imana mu kwigira duhindura Imana tuyigira inshuti yacu ya buri munsi ndababwira impamvu iyo Imana yahindutse inshuti yawe ikintu izakora Imana igina namabanga yayo iyabwiye inshuti zawe alala Imana amabanga y'ubumana yayo yiteguye kuyamena kwa kundi umuntu azamenera ibanga inshuti ye ni Imana yiteguye ababa inshuti na sinohisha Abrahamu inshuti yanjye ibyo ngiye gukora ibyo ndakomisha Abrahamu uzi impamvu ndari bubisha Abrahamu he's my friend ni inshuti yanjye ibanga Imana ifite yiteguye kuri mena ariko irimenera inshuti zayo ariko abajya gushakaho Imana indonke nta Mana yenda kubabwira amabanga yayo oya Imana yiteguye kubwira amabanga inshuti inshuti zayo aca kwa Abrahamu yewe murimo murajya ngo ntibikunda ntabwo bishe none se Abrahamu inshuti yanjye ndamuhisha bishoboke iriko ari ibanga ryankuye mu ijuru mfite iyo ndi kujya ariko se noca kwa Abrahamu inshuti yanjye nkaca ntamubwiye birakunda birashoboka guca aha ntamubwiye ntibikunda iby'Imana izibibitse inshuti zayo kafata ikavuga ngo ino mfite inshuti yanjye ibyenda kuba ibanga ry'Imana ibyenda kuba ndabibwira inshuti yanjye Imana ibafashe mu nyumve cyane yego mu nyumve kuko Imana twayihinduye icitari cyo ku buzima bwacu bituma tuba prive ku by'Imana iyo umuntu ari inshuti nundi mureke mbabwire inshuti z'isi inshuti ubundi mu buzima busanzwe inshuti z'isi muza mu bishuti n'umuntu wakora ikosa akavuga ngo ariko wa wari inshuti yanje ngo ariko kubera wakosheje turatandukana ni ukuvuga twebwe tuba inshuti n'abantu bigendeye kuko basa hari n'izindi nshuti zibaho mu buzima zingana n'ubutunzi umuntu afite tukaba inshuti none mu gitondo nabyutse ndimo ndasoma amagambo nahoze nsoma ya Yobu yagize inshuti Yobu yagize inshuti ngo agire inshuti Yobu ararwara ngo amare kurwara inshuti ze zijya inama yo kujya kumusura baravuga ngo mureke tuzajye kureba inshuti yacu Abrahamu numva Yobu yararwaye ibintu bye byarashize none mureke tugende tuje kureba Yobu tuje kumusura abagabo baraza ngo bamara iminsi irindwi bicaye bataravuga 7 jours zirashira umunsi wa mbere ngo bareba Abrahamu ha yishima umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu Yobu murambabarira umunsi wa kane umunsi wa karindwi uragera akanwa kabo ngo batarakarambura kuvuga bakirimo kumureba gusa ngo bababazwa nuko Yobu arimo arababara hanyuma mutekereze icyo babwiye Yobu nimusoma amagambo bamubwiye tuvuge ngo amen twongere kandi haleluya amagambo bamubwiye yari amagambo nahoze nkora amakategori y'inshuti tugira mu buzima tugira inshuti mu buzima zizi ubuzima bwacu bw'ejo hashize baza bakubwira ngo inshuti bakakubwira ngo turakuzi wanyu turakuzi ndahoja inshuti zigira amaboko yo kutugarura mu buzima bazi ejo hacu hashize iyo mubanye nabo baza babanza kukwibutsa iwanyu bakabanza kukwibutsa ubuzima bwawe wabaye ejo hashize ni inshuti tubana nazo ino
ino bazabama bakureba aramureba kagango ko kwabyicaza uko baravuga ngiyewe murebe kagango ko kwabyicaza iyo uhagurutse ugiye kuvuga ubutumwa iyo uhagurutse utangiye kubwiriza bazabanza bakakubwira ngo ngwiwanyu nta numvuga ubutumwa ngo wigeze ubayo kandi abo tubana nabo nabo twadusangira nabo twadusangira icyayi kwa rando nabo twadusangira ikahwa izo ni inshuti zigira amaboko adusubiza mateka ni inshuti bazaba turebera muri pasi ni inshuti tubana nazo ino tukagira izindi inshuti tungana nazo turi mu kigero kimwe dushobora kujya inama dusangiye ubuzima turi kuri revo imwe hakaba izindi inshuti za gatatu ziba hano mu bitugu zidusunikira kuri destiny wagira inshuti yagira inshuti imuturuka mu bitugu kagusunikira aho wenda kusha kaguturuka hano inyuma arimo aragusunika ngushiyo bene izo nshuti bagira amagambo aza kuwankuraje bagira amagambo aza kubwira ngo wendaga kujyahe bagira inama zaze gusubiza mu imbaraga bagira benabo ni inshuti muri ubushize kuwa gatatu ndabyibutse iwacu nahoze mbabwira mu gatatu nahoze mbwiriza iwacu ari kuwa gatatu ndababwira ngo inshuti mu buzima ni umuntu wakugirira nabi agusunikira kuri destiny umwanzi mu buzima ni umuntu wakugirira neza agutandukanya na destiny kambisubire nubona umuntu ukarakugirira nabi ariko akagusunikira ku isezerano Yosefu yabwiye bene se arababwira ngo mwebwe mwaza mungirira nabi ariko kwa kungirira nabi kwanyu mwaza munsunikira kugira ngo none mwaza munsunikira kugira ngo zanzozi zibeho mwebwe mwako mwahoze mutekereza ko murimo murangirira nabi nico mwahoze mutekereza ko murimo kungirira nabi imana tuyikure mu muntu tuja gusaba dukure imana kuba ambulance imbangukira gutabara imana tujya kureba gusa ari uko twarwaye ari uko twarwaje ari uko tuyihindure inshuti magara kuri imana uja kureba ruko wagize problem uhindura imana inshuti magara hari umukunzi nka Yesu bacu nta numwe Yesu azi ibiturusha byose berumuyobora ari umukunzi ka Yesu wacu tuvuge ngo ame twongere ngo haleluya buriya muza musoma amakuru ya Enoke yabaye inshuti n'Imana aba inshuti n'Imana Imana ikavuga ngo mu isi hari inshuti yanje reka nje kuyisura akaza gusura inshuti ye kubera ukuntu bari inshuti na Enoke akamubwira ngo mperekeze tugende mperekeze nanaje kugusura inshuti yanje none mperekeza ngiye gusubirayo nari naje ino ngo nsure inshuti yanje niko Imana yageze iza kwa Enoke akamubwira ngo nari naje kugusura nk'inshuti inshuti ino mfite inshuti nari naje kugusura umunsi wa mbere Imana iraza ibana nawe iza kumusura inshuti isubirayo agenda asubirayo kubera iki ni inshuti yaje kureba inshuti ifite mu isi iraza umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu umwaka wa mbere urashira umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu imyaka 360 irashira Enoke ari inshuti n'Imana Imana ngo iramubwira ngo ubushuti bwanje nawe sino kwemera ko dutandukana Revo aho bimaze kugera ubushuti bwanje nawe ntibikunda ntusigara hano oya ntabusigara tugenda
tugende ntusigara hano kuko ukuntu turi inshuti nawe umaze iminsi umperekeza ugasubirayo noneho bigeze ntidutandukana tugende. Ubushuti umuntu agirana n'Imana nk'uko yambwiye icyo wahindutse inshuti naco kibitsemo agakiza kawe cyangwa gihisemo urupfu rwawe. Icyo wahindutse inshuti naco kibitsemo agakiza kawe cyangwa urupfu rwawe. Icyo wabaye naco inshuti muri ubu buzima habitsemo ibi bintu bibiri. Icyo wabaye naco inshuti nicyo kibitsemo agakiza kawe cyangwa nicyo kibitsemo urupfu rwawe. Icyo wabaye naco womatanye naco ukaba inshuti naco. Yego, muri iyi si abantu biringiye abandi ni byiza ko tugira inshuti mukambera inshuti ni byiza cyane. Wa muhungu yararirimbye aravuga ngo Yesu rafiki wangu. Hari indirimbo twageza turirimba kera bageza baririmba indirimbo zo mugishimisha kipenzi cha roho yangu Yesu roho yangu yakutamani. Shadai tungali Yesu, rafiki yangu wa karibu. Kipenzi cha roho yangu Yesu. Roho yangu yakutamani. Maze iminsi ndi kwandika ngo Yesu inshuti magara y'ubuzima bwanjye. Abantu bakambaza ngo wagize ikibazo ngo se ngo abantu baraguhemukiye abantu baza bareba birya abantu baza bandika. Maze iminsi nandika ngo Jesus my best friend niko maze iminsi ndi kwandika Yesu inshuti ya Yesu inshuti ya kandika Yesu Jesus my best friend you my best friend. Yesu inshuti yanje magara. Abandi uzugera mu byago wagera mu byago bakavuga ngo icyo twari dusanga impamvu yaduteraga kuba inshuti nawe nibyo twasangiraga none yabaye umukene ntacu ntitugihurira kwa rando ntitugihurira mu mujyi nta mafaranga akigira ubushuti bugashira. Inshuti zacu inshuti mu buzima inshuti iyo ndi gutekereza inshuti nzanibuka umwana twari inshuti wapfuye witwaga Jacques yari inshuti nziza. Jacques yari inshuti nziza twabanye nawe muri True Promises ngo ucimana iramuhamagara aragenda mu bwami bw'ijuru yaragiye kandi yaratabarutse yaragiye Jacques yagiye mu ijuru. Yari inshuti nziza muri iyi si niwe muntu twagaza duhura akambwira ngo zana kofi yawe portemone yawe amafaranga arimo akambwira ngo nzayikugarurira akazayigarura nta mafaranga kirimo. Nanje twahura nkamubwira ngo zana iyawe byaterwaga n'ufite ikibazo cy'amafaranga ntawagiraga yiwe. Ariko impamvu inshuti none se ntiyansize. Ariko impamvu Imana iziba inshuti yacu ni uko isa itazidusika. Biramuke adahemutse arareka guhemuka ari inshuti yawe. Nituramuka tureke kwirengagiza ko ejo yo guhemukira ni umuntu mwiza nta kibazo ciwe. Iyo ngeze muri Kenya gapapa zaturukaga ariko se tuzogumana nibuye se
ariko impamvu Yesu dukuriye kuba inshuti n'Imana tifite gupfa tifite gupfa zibana natwe niyigibana natwe mu bitunaniza ni tugenderera shikashoka iyo abandi bose bagusize abandi bakavuga none wogira ikibazo ukisanga mu buzima abandi bakaza baza bakaza kugusura inshuti zawe nugera mu buzima hari aho bizogera bakaza kugusura ariko Yesu ntazaza kudusura azaza tukabana nawe ntazaza kudusura oya Yesu ntazaza kudusura oya ntazaza kudusura norwara nogira ibibazo byosaba ko oze woza kunsura papa woza kunsura nk'inshuti ukavuga mu nshuti yanje utuma reka nje kumusura yagize ikibazo reka nje kumusura pasiteri ni inshuti yanje akaze kumusura akaza kansura iminota 23 akambwira ngo ufite gahunda reka ngende ariko Yesu inshuti magana best friend azaza tukicarana tukabana akavuga ngo abandi bose nibagenda njyewe turagumana nawe haleluya niyo mpamvu yavuze ngo nuca mu mazi nta wundi muzacana mureke mbabwire tuvuge ngo amen ubuzima bwo mu isi ntabwo imana ari urukingo rutuma tudaca mu bibazo imana ntabwo igitubera urukingo rutuma tutagira ibibazo oya ntabwo imana ari prevention ntabwo imana idukingira kujya mu bibazo Imana irareka tugaca mu muriro ntizi tubwira ngo ubwo ndi Imana yawe sinzatuma udaca mu muriro ntizi kubwira ngo ubwo ndi Imana yawe sinzareka udaca mu mazi atemba oya Imana ntizi tubuza kuja muri ibyo nti oya ahubwo izi kubwira ngo uzoyacamo ndi kumwe nawe kubicamo ho kubinyuramo niyo nzira yonyine itugeza ku butsinzi bw'uzu nahandi twoca kubinyuramo niyo nzira guca mu mazi niyo nzira guca mu muriro niyo nzira muri iyi si niyo nzira kubinyuramo niyo nzira ariko akakubwira ngo nuyacamo turi kumwe umugabo umwe ngo yahoraga agendana n'imana kagendana n'imana ngo yagira guca akabona igicucu ngo akabona igicucu ciwe akabona n'ibirenge by'undi muntu ngo imana ikamubwira ngo ndi kumwe nawe harimo aragenda yagira guca akabona igicucu cy'undi muntu ibirenge yagira gutya akabona ibirenge by'undi muntu akavuga ati mana ushimwe ko turi kumwe nawe kagendana n'imana ngo buce bagera mu isayo bagera mu isayo yagira gutya akabona ibirari by'ikirenge ciwe wenyine cy'umuntu umwe akabona ikirenge cy'umuntu umwe ngo abwira imana kubera iki turi ku murambi ni ahantu harambitse nkaha kubera iki iyo turi ku murambi nza mbona turi kumwe nawe twagera mu isayo kabona ikirenge canje jenyine imana iramubwira toya ku murambi uba wagenze ariko iyo twageze mu isayo mba nagushize mu mugongo kiri ikirenge uzubona ni canje wewe uba uri mu mugongo uri inshuti yanjye uri inshuti yanjye iyo tugeze mu isayo ntiwobona babiri mu isayo ni njye nyine urimo uragenda wewe mba nagushize hano nguhetse ku mugongo wanjye uri hano ku mugongo nacuzaba iyo tugeze mu isayo nacuzaba two kwitaba ngo wame twivuga tuzamuha ibiganza tuvuge cyane ngo haleluya haleluya nta kindi kintu gikomeye abantu barimo gutakaza muri ubu buzima ni ukuba inshuti na papa yego nicyo kintu abantu barimo gutakaza nasomye bibiliya muri Yakobo harambwira ngo se ntimuzi yuko kuba inshuti n'iby'isi ngo ari uguhinduka umwanzi w'imana niko muri Yakobo havuze canditswe cyo muri Yakobo ntabwo mubizi dore ngiki ibice bine umurongo wa kane ntimuzi yuko kuba inshuti n'iby'isi bidutera kwanga imana nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti n'iby'isi aba yindutse umwanzi w'imana umuntu wese uhinduka inshuti n'ibyizi ntaba kibaye inshuti n'imana ahinduka umwanzi w'imana ntimubizi ko muri ubu buzima dukeneye kuba inshuti n'imana nituba inshuti n'ibyizi ubushize nasomye amagambo ya Pahoro
arimo kuraga Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje mu rwandiko rwe rwa kabiri se turi kumwe tuvuge ngo amen twovuga kandi ngo haleluya aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje ngo maze kumera nk'ibisuko kugicaniro mwendo ni meumaliza narinzi ibyo kwizera none igisigaye ni kimwe mbikiwika aramubwira ngo wihute cyane uzahondi ko yamubwiye tutinde kuzahondi uze vuba kundeba uze vuba kandi nguza witwaje na bya bitabo byanjye by'uruhu ariko arabubwira ngo muri rwa rugendo nari ndimo rw'isafari nari kumwe na Dema ariko Dema yakurikiye iby'isi aranta kumustari aranta yakurikiye ngo iby'isi ngo ibigezweho by'iki gihe kumustari bari barajanye kumustari na Dema Dema ngo bagereyo yamamuta arakataje gukurikira ibigezweho by'iki gihe abishuti nisi ibigezweho aramubwira ngo uzontumire mariko zose ngo niwe twa tubyumva kimwe twa tugerageza kubyumva kimwe ngo ariko Dema ngo ibyise byaramujanye ibigezweho byiki abantu bari mu gukunda ibigezweho byiki gihe bagatakaza ubushuti n'ima kimuza amadeception yagezeho ba mama na ba papa madeception ukagenda ukimariramo umuhungu wamukunze cyane gwacaka kubwira ntazana kubwira ngo sorry ukandika akakwihorera none ejo akakwihorera ejo akakwihorera ejo akakwihorera basigaye ukikura basigaye barwara ama depression umuntu akarwara umuti kintu kimwe usigarana gusa tuvuge ngo amen amen tuvuge cyane ngo haleluya haleluya ikintu kimwe usigarana nacu mugihe tubuze inshuti tuguma mukwizera Yesu ni we nshuti nziza isaho isi ni savaho ijuru rikavaho uwizera muzima ukabona izindi nshuti zagiye imwe yagiye abahungu bagiye abakobwa bagiye abo mwasangiraga bagiye uzosigarana inshuti imwe gusa kimwe mu kintu uzarwanira muri ubu buzima bwa Gikristo uzarwane gukomeza ubushuti bwawe n'Imana ibindi duhura nabyo mwisi ni ibisanzwe nta utabicamo ariko ikintu utazatakaza mu buzima tugatakaze kuba inshuti n'Imana uzovuga pasteri agende nundi nawe agende ariko uvuge ngo wowe tuzogumana Imana yigeze kubwira Dawidi iramubwira ngo ntugakore statistique y'abayisraheli ntugakore ikosa ryo kubara abisraheli niko Imana yabwiye Dawidi iramubwira ngo we ndakwiyamye utazakora ikosa ngo uje kubara abisraheli ngo umenye ngo umubare wabo ungana gute niko Imana yabwiye Dawidi ngo buce Dawidi ariyo ngoza atuma abantu mugende mumbarire abantu ntwaye ngo bangana iki Imana iramubwira ngo sasa wowe wagize ingorane kubuze na uje guharura abisiraheli narakubujije Imana imuhitisha mu bintu bitatu iramubwira ngo uhitemo mugiga uhitemo inzara no guterwa n'intambara bakazaza baza bakabatera mu gatsinda meza atatu uhitemo nge uguhitisha mugiga iraza niba ari uhisemo umbwire nudahitamo mugiga uhitemo inzara igihugu kibemo inzara nudahitamo inzara uhitemo ko abanzi babatera ndakingura amarembo y'abanzi babatere bazoza uko murwanye mutsindwe uko murwanye mutsindwe amezi atatu ashira Dawidi ngo arareba aravuga ati uyu mujama nakoze amakosa ariko hari ikintu gishoboka gishoboka ni kimwe gusa Dawidi ngo ahitamo ngo kwikomereza ku Uwiteka aravuga ati aho mbonye no hungiye muri bo amahitamo uyakore ariko njewe amahitamo yanjye ni ukudatakaza ubushuti nawe njewe ntahandi ndi buge ni kuri wowe ibindi umbwira byo guhitamo ni ibyawe ariko njewe sintakaza friendship yanjye nawe kibikunda ko ntangaza ubushuti bwanjye nawe ndaza kuri wewe niba unyica unyice ariko ndaza kuri wowe buriya hari ubuzima tubamo bwa hano mu isi
abantu bagira reaction zibiri ubuzima tubamo nubwo dukubitana n'ibyaha niko yavuze Dawid aravuga ngo mu byaha ni mu mama yambyariye ariko iyo bigenze gutyo abantu bamwe baza baraninga way to God hari abantu babana kubona ibintu bagahunga imana abandi bamara kubona hari ibyabaye bakayihungiraho inzira nziza yo kubana n'imana no kuyihungiraho nuzoza ubona wakoze ibintu byinshi byakuzuyeho tugakora ikosa ngo uhunge imana oya igihe cyose uzobona ukabona wawe ukabona byagenze gute run to God irukanguje kuma yego aho guhunga imana uzayihungireho yego ngiye kubabwira ibintu bine bituma tugira imana inshuti yego nishaka ndasoza nimbisoza ibintu bine nibyo ngiye kubabwira bituma imana igomba kuba inshuti yawe apa ni inshuti y'urusengero inshuti yawe yego ndababwira ibintu bine twitonze utekereje ugaruye ubwenge ukabishira ku gihe bine bituma imana nayo igira my best friend itagira telefone ngo tuzayandike izina ngo you my best friend shuti yanjye magara yego tuzatubwira abakunzi twaje kwandika muri telefone tugashushanyaho imitima bwaca bakaduhemukira shiraho bya bindi twadushiraho amazina atavugitse yaya yo kuzimiza y'urukundo ariko bwaca bigahinduka yes inshuti yanje ibintu bine bituma imana igomba kuba inshuti yanje magara cambere kigomba gutuma imana igomba kuba inshuti yanje magara cambere n'urukundo rw'umwihariko imana igukunda a person love urukundo rw'umwihariko imana ikunda wowe mureke mbabwire ikosa rikomeye ry'abakristo uretse sentepa ikosa rimwe rikomeye ry'abakristo ni ugutekereza urukundo rw'imana muri rusange igihe cyose uzabaho rutekereza urukundo rw'imana muri rusange ntiraba inshuti yawe kugeza umunsi watahuye urukundo imana igukunda person urukundo rwawe rw'umwihariko atanu urukundo rwawe gukundana n'abandi urukundo rw'umwihariko yabwiye abisiraheli ngo irababwira ngo suko mwari benshi kuruta abandi mu moko yose ntabwo ari mwe mwari beza ariko narabakunze urukundo rw'umwihariko imana igukunda utaratekereza abandi ukazajya utekereza wenyine wicaye ugatekereza ngo se njewe n'imana inkunda gute ibimeze bite umutima warambwiye urambwira ngo Yesu ntiyaje gufira abantu benshi amakuru yanyu sinyaze niba yaraje kubafira simbizi Yesu yaje gufira nje wewe simbizi pastor simbizi ibyo ni ibyawe yaje gushaka intama imwe yari izimiye kandi iyo ntama ni huduma ibyanyu simbizi urukundo yankunze rwamukuye mu ijuru ntiyaje gupfira abantu benshi icakuye Yesu mu ijuru aramanuka asiga ubumana ntiyaje ni huduma yaje gushaka ntabwo hari hazimiye intama zibiri hari hazimiye imwe kandi iyo ntama yari izimiye ni huduma urukundo rw'umwihariko imana inkunda ni kisunikira kwigira inshuti yanje inshuti yanje urukundo rw'umwihariko inkunda muzabanze mureke gutekerereza imana muri rusange gutekereza urukundo rw'imana muri rusange oya ntabwo imana izi kubana n'abandi imana izi kuba wenyine niyo ishatse kukugirira neza ntize kugirira neza igendeye kubo yagiriye neza ejo kuhara izitekereza ko ari wowe wenyine gusije kugirira neza kuba rekonesa urukundo rw'imana ruri person ntabwo yari yaje mu mudugudu wanyu
ngikublessing iguha umugisha kubera yahaye umugisha umudugudu oya yaje kubwa wowe yego njewe iyo ntekereje ku Imana inkundo urukundo rw'umwihariko ibyo yankoreye apana mwebwe muzi ibyo yankoreye njewe nge nyine njya mbihindukiza nkayibwira ngo uri inshuti yanjye magara yego urukundo rw'umwihariko Imani oya juara uyitekereze mu rukundo rwawe wenyine apandi rukundo ikunda undi timwari beza suko wari mwiza ahubwo nuko igukunda hari urukundo rw'umwihariko Imani inkunda urwo rukundo ujya rumpindukira kwibwira ngo uri inshuti yanjye Yesu mana nshuti yanjye kubera urukundo nkunda sinzi uko ukunda abandi ariko njye urankunda iki nicambere kizagira Imana inshuti yawe yego gusa tugira intege nke zo kubara iby'Imana itarakora yego tugira intege nkeya zo kubaho tubara iby'Imana itarakora ariko wogarura ubwenge kugihe ugatekereza ko Imana yagukunze urukundi gukunda wo biheraho kayigira inshuti yawe yego urukundo rw'umwihariko nicyo cyambere apana urukundo ruri rusange oya urukundo rw'umwihariko gukunda icyakabiri gituma Imana nyigira inshuti nibyo yankoreye ejo hashize what he did imirimo yayo yejo iyo ndebye ejo ibyo yankoreye iyo ngeregeje gusubiza amaso inyuma kareba yo ngagerageza kureba ibyo yakoze ejo hashize yarancunguye ejo hashize yarandinze kareba iby'Imana yankoreye ejo hashize yo haricyo yankoreye mutari gukora mwebwa inshuti zanjye haricyo yankoreye ababyeyi banjye bankunda cyane batari kunkorera haricyo yankoreye urusengero nsengeramo batari kunkorera ejo hashize yankoreye ikintu kidashobora kuzakorwa n'undi muntu mu buzima icyo kiza gituma Imana nyibwira ngo uri inshuti yanjye yego noneho mubanze mureke ubare nufite imyaka 15 wabashe kuja gusenga afite ico yobara ejo Imana yakoze yego Imana ibwira abisiraheli irababwira ngo kugira ngo tube inshuti namwe muzaza mwibuka mu gitabo cyo gutekeka kwa kabiri ni ibitabo byanditswe bijya bivuga amakuru yo mu butayu urugendo rwo mu butayu irababwira ngo nimuzaja muja gutekereza ubushuti bwanjye nawe muzajya mutekereza cagehe mu Giputa mutekereje ejo hashize ukuntu amazi y'abandi yahindukaga amaraso ayanyu abari Gosheni bakababazi nimutekereze ukuntu abandi bose bapfushije mwebwe nimutekereze ukuntu inyanja nimuteke ivyo nimubibara ivyo nabakoreye ejo hashize tuzoba inshuti nawe ni wibuka ko ejo wundi ahangaha yagukoreye ubukwe uzoyibwire ngo you're my best friend gapa zozubara hari umuntu nawuze mbwira kare muri iki gihe mu Rwanda tugeze aho dutekereza ko abana ari umutwaro abana ugatekereza ko abana umutwaro ukomeye ejo wundi hari umushuti wanjye wabyaye afite 11 uwo mubwira ko abana ari umutwaro sinzi kumwa kumvikana sinzi icyo yo kumvikana babyaye mu cumweru kimwe ari babiri umwe yari amaze 16 undi atabyara undi yari amaze 11 safari yabyaye amaze 16 iwe na Renata mutebutsi yari amaze 11 iwe na Imakire mu cumweru kimwe Imana ibahereza abana noneho wewe wababona ukagira ngo none ntacyo Imana yakoze
hari icyo Imana yakoze nubibara mureke mbabwire imbaraga zo kubaho none tuvuge ngo amen amen tuzamura amaboko tuvuge ngo haleluya haleluya kongere kandi ngo haleluya mbabere mbabwire password ibanga rizagushoboza kubaho none tureba abantu gucika intege za none nuko utabara ibyo Imana yakoze ejo yego nushaka kubaho mu ibanga rikomeye ryo gushobora none uzobahe ubara ibyo Imana yakoze ejo nizo mbaraga zonyine zazita umuntu hagarara agashika ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye kuko nibisigaye byose azabikora yego imbaraga za none guhagarara tugashikama none tukavuga ngo none ndahagaze ndashikama niyo nibutse ko ejo Imana yabikoze kayibwira ngo njewe sindatakaza ubushuti nayo ndacari inshuti nayo kandi kintera ku inshuti nayo nibyo yankoreye ejo yego ibyo yankoreye ejo ni inshuti yanjye magara he's my friend ibyo yakoze ejo hashize ndatuma myihindura inshuti cya gatatu turacyari kumwe twovuga ngo amina twazamura ibiganza twovuga ngo haleluya tongere kandi haleluya mana nkayihindura inshuti yanjye cya gatatu kijya gituma imana iba inshuti y'umuntu ugomba gushingiraho ngo uyihindure inshuti ni isezerano igufitiye the promise that he have for you amasezerano imana igufitiye yego zibyo nibwira kubagirira zibyo nibwira nzabagira si ni byiza ibyo imana itekereza kugirira si bibi njewe nzakunamba imana amasezerano imana ifiti si ni ukwemera gutakaza ubushuti nayo pastor gutakaza ubushuti nibyo imana yavuze oya ibyo yavuze nyireke amasezerano dufitanye n'imana njewe nzoguma ngendane nayo amasezerano dufitanye nayo zoguma ngendane nayo erega zibyo nibwira nzabagirira ndabizi si bibi kuko imana ifite isezerano ryiza abantu bazaguhereza amasezerano ntiyuzure umuntu akakubwira ngo Jean Paul tuzoba inshuti bwacu umuntu akamacogora agacogora ko ndanga gutanga ingero sinjya akunda kuvuga abantu cyane mwari inshuti umuntu mwari inshuti akagusezeranya ibintu n'ibindi ntaba gusezeranya ko bazaguha amafaranga mu bukwe batayaguhaye aho umuntu akakubwira ngo ugiye gukora ubukwe uzofe kumbwira gusa njewe uzokwereka igitangaza ukamutegura ubukwe uhavuga ngo kanaka yasezeranije ko za inka ya runaka izo niyo nzokoresha mu bukwe ukamuyashira muri dije kavuga ukeneye intebe ntukagura intebe ni njewe uzozigura niko abantu bazakubwira njewe intebe nizanje ni njewe uzozigura hari abarimo kubyumva cyane ariko imana irasezeranya igasohoza iyo yadusezeranyije ntituba dufite kwikanga ko irimo kubesha oya iyo amasezerano ifiti imana izayasohoza ni inshuti yacu yego ibyo biratuma nyigira inshuti wewe wonsezeranya ntibibi yego wewe wonsezeranya ntibibi harabonaje nasezeranyije ntasohoje ibyo nabasezeranyije hari n'abansezeranyije nanje batakoze ibyo bansezeranyije ariko icyo imana yansezeranyije n'uyu munsi ndacyiteguye imana ndacyiteguye ko izagikora ibyo njya mbigeraho nakwibuka ko ibyo imana isezeranye ari byiza kandi itagibeshe ntabwo igibesha ntigiteshuka kwijambo yavuze tegereza icyo imana yavuze gusa icyo imana igushakaho
nuko mu bishuti ngo kumva ukuntu kino kintu ari kinini utekereza imana mwabaye inshuti ukaza uyibwira ngo uziko nkeneye kino yego uziko nkeneye iki kintu inshuti yanjye inshuti yanjye wampaye iki kintu imana ikakubwira ngo uragikeneye ubwo turi inshuti nawe akira mbabwiza ukuri ibintu byinshi tutarabona muri ubu buzima ntabwo biva kuko imana itanze kubiduha imana yanze kubiduha ahubwo birava ku bushuti buke yadufitanye nayo yego ibintu byinshi mu buzima tutarabona ntabwo ari ukubera imana yanze kubiduhereza cyangwa imana itwanga ahubwo ni ukubera gutakaza ubushuti n'imana bishuti nayo gusa yego bishuti nayo gusa yego bishuti n'imana timuze mubona uburyo tuba duhamagara inshuti zacu inshuti zacu nkanjye utari kumwe na madamu n'ubu ndambiwe kuva hano inshuti yanjye umugore wanjye muhamagare umeze gute wabyutse umeze neza kuko ni ukubera iki ni inshuti yanjye umugore wanjye ni inshuti yanjye buriya buzima uzabugarure wumve ukuntu Imana ikeneye kuba inshuti yawe ukuntu Imana ikeneye kuba inshuti yawe kambabwira icya nyuma hanyuma sose ntabashoje kugira ngo nze guheza agapapa nawe umwanya icya nyuma gituma Imana tuba inshuti ngiki icya kane umugabane ukomeye wo kugirwa umwana wayo cyanyuma cya kane imana gituma imana igomba kuba inshuti yanjye ni umugabane nabonye ukomeye nahawe ukomeye wo guhinduka umwana wayo ego imana yesu yabwiye abigishwa nibo bamubwiye baramubwira ngo papa meti mwarimu twigishe gusenga niko abigishwa bamubwiye utwigishe gusenga yesu ni umukozi w'umuhanga arababwira ngo nimuja gusenga muzahere kuri iki kintu gikomeye data wa twese uri mu ijuru uwo ngo ugiye gusenga ubanze wumve ko ari papa utekereza ubushuti bw'umwana na se mbere yuko uje gutekereza ko imana hari ikiguha ubanze kreye ya intimite bwa busabane bw'umwana na se inshuti magara umwana na papa wiwe umwana na papa we uzi uje gushaka amafaranga 2000 yo kurya saa sita umwana akagutuma indege ko murumva uko bingana ubyutse mu gitondo ugiye gushaka deni ngo urebe ko saa sita muza kurya ariko umwana iwe ibyo ntabwo abizi akakubwira ngo papa ngo uragiye ngo nugaruka unzanire indege ngo uriye indege kandi nawe nk'umubyeyi ukamubwira ntuzi umubwira ngo nta gihumbi ifite mu mufuka uzi umubwira ngo yego ndayikuzanira umwana ngo yari ari mu ndege indege igira ikibazo ngo baramubwira ngo wa mwana we indege igira ikibazo ngo arababaza ngo papa aracayirimo papa ari muri iyi ndege ngo baramubwira ngo nyarahari ni mundeke ndyame mureke nsinzire ubwo papa gihari abana bazi ko base papa we arababwira ngo nimuja gusenga muzoza mubanza muvuge ngo data wa twese wumve ko uwo ngo ugiye kubwira ari papa yarazi imaje ya ba papa kuri twe uko tuba dutekereza ba papa twabonye umugabane wo kuba abana b'imana ntitwahinduka inshuti na papa yego ntitwigeze duhinduka inshuti na papa ngo papa umukobwa wanjye iyo agiye kumbwira azambwira ngo papa ngo you my best friend ku mukobwa wanjye azambwira kambwira ngo papa
ambwira yes ngo you my best friend uri inshuti yanjye magara tekereza kurya namwe muri inshuti n'abana banyu imana izishaka ngo tuba abana bayo niwe muragukomeye twahawe twozamura amaboko tuvuge cyane ngo haleluya igashaka ngo tubanze tuba inshuti nk'abana n'ababyeyi apana ababyeyi biki gihe eh ababyeyi nyabo apana ababyeyi baki shuti yanjye Yesu zagendana nawe tekereza aho urwego rwawe ubushuti bwawe n'Imana buragera ku ruhe rwego iby'Imana itaraguha n'ubushuti mufitanye nayo burangana gute urumwizerwa Imana yakubitsa ibanga ryayo uri inshuti yayo mu buryo yazika kubwira ngo ngiye kukubwira ibanga ryanjye biri ravuga ngo Abraham oyize imana ngo bigiraho ubahinduke inshuti y'Imana iyo umuntu yageze ku rwego rwiza Imana izikwirata nk'inshuti yayo ni rwo rwego rwiza Imana izikwirata bayo yagera ikavuga ngo Alex yabaye umuntu wanjye none agezaho urwo ni rwo rwego rwiza rw'abakristo bakeneye muri iki gihe kuba inshuti n'Imana ikintu nkundira Imana ntabwo izi dusaba gusiga akazi ka minsi yose kugira ngo tuje kuba inshuti nayo izikenera ngo niba utwaye imodoka ari wose vuki uyibwira ngo alo papa umeze neza Imana ntigukeneye kuva mu gikoni mama tikeneye kuva mu gikoni ngo uje kuba inshuti nayo uri mu gikoni ukayibwira ngo umeze neza turi inshuti nawe kuba inshuti n'Imana ntibidusaba gusiga akazi ka minsi yose oya Imana twayigize part time ku buzima bwacu waramutse gute wiriwe gute umeze neza buri kintu Satani zishaka kutwambura gikomeye mbere yuko Satani tujana mu byaha izibanza kutwamburisha ubushuti n'Imana sayo ndavuga ibintu nkagira impungenge ko abantu bari kumva murimo muranyumva igibanze kakwambura kuba inshuti n'Imana yamara kukwambura kuba inshuti n'Imana ikakubwira ngo ukuntu uri bize kimwe ubishuti nayo kuko nta mwanya wayo kigira ariko tugeze ku rwego aho tuyibwira umugabo wazanye ubuvyutse bukomeye ku isi baramubaje ngo usenga ryari ugakora ryari ko tubona imirimo yawe y'umuzima busanzwe iri ku rwego rwo hejuru tukareba n'amasengesho yawe atazagabanuka uzu usenga ryari arababwira ngo nzasenga nkora ngo ngakora senga senga nkora ngakora senga umwanya w'ubushuti n'Imana ikintu Satani azabanza kukwereka bizi ni ijambo riba mu mpine bizi ni ijambo riba mu mpine abumva ikinyarwanda impine riba muri stena abbreviation ni impine nyine being under Satan yoke kuba munsi y'ubutware bwa Satani nicyo kuba bizi ngo ndi busy you are under Satan yoke that is the meaning of busy Imana se kirakubwira ngo utakaze. Imana se kirakubwira ngo ureke gutekera abana. Ejo wundi nazambwiraho narindi ndababwira nti Pastor mubanze mureke kubwira abarokore ngo baze kugicaniro hano. Mwe muretse kubabwira kuza kugicaniro hano. Nimubabwire bakora ibicaniro mu rugo. Kuko niho bamara umwanya munini. Kuko isaha imwe hano mu rusengero amasaha abiri hano ni makeya. Ariko nimubaremamo understanding zo gukora ibicaniro mu rugo bazaza bazahanari imiriro
imiriro imiriro nahazaza hana sose muri frigo iwiwe nta kintu kibayo akaza sose muri frigo kugira ngo hana zafatwa uko hari abatarafatwa kuvige twatangiriye aba bahungu baririmbye ariko mwaririmbye ba papa imana ibaho umugisha baririmbye babyinye kubera hanta avuye araza gufatwa twadusoza yego twadusoza nibwo nabazoba agatonyanga nibwo agatonyanga kazoba karimo gutonyanga ariko iyo umuntu yaje iyo umuntu avuye mu rugo yafashwa iwiwe iwiwe akahava akazanavuye mureke imana tuyigira inshuti itari yo kwikanisa tuyigira inshuti yo mu gikoni tuyigira inshuti yo mu cumbi wacu tuyigire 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 mu kazi wawe imana ibe inshuti yawe ku kazi nazambwira biwacu ntimurebe ikibazo dufite hano hari mu guca ikintu hano gucye hano waca ikintu twese tugakomesha shitani iki kintu maze iminsi ndimo kwibwira barokore iyi shitani tugira mu byumbi wacu munsi y'ibitanda yavuye shitani iba mu cumbi wawe yavuye satani ni umwuka imana ni umwuka ariko ikintu cyogendagenda mu wawe ni shitani ni shitani kubera ko imana iyo utogendagenda mu wawe kuki uzumva ko ikiya kigendagenda ari shitani satani ni umwuka imana ni umwuka ariko icyahindutse ikigendagenda mu cumbi wawe ni shitani kubera iki kuki imana iyo toba ikintu gifatika ngo kigendagende iwawe mu cumbi kubera iki ariko tukumva ko ikintu giciyeho mu cumbi ni shitani kubera iki kuki utazumva ko imana iyo yogendagenda ko bomba ari umwuka Satani ariyo duhindura ikintu kiri materiere tukumva ko aricyo kigendagenda mu cumbi wacu ahantu mu cumbi wanjye nza mfukama shitani nizoza kunsura ahantu nza mfukama mu cumba mu wanjye satani nizoza zikagenda kuki imana itaza ngo igendagende mvuge ngo imana yansura iyo shitani izidusurura buri gihe umuriro wagenda hakaza shitani ntiyumve tubwo umuriro ugiye imana iraje kundinda ukumva ko ari shitani yaje hafi yawe byavuye ye bitekereze abarokore b'iki gihe ari ijambo ndimo ndategura tuvuge ngo ame twongere haleluya ijambo rivuga ngo kwambura amaso ya bagihazi bagehazi bahora babona amaso intambara zibarwanya gusa bagehazi azasohoka yikubita hanze gusa akamabona ingabo z'abasiriya ariko dukeneye kwambara amaso ya ba Elisa azabona amagare n'amafarashi aje kuturwanirira ushobora kuba wumva waragabanukiwe mu bushuti bwawe n'imana tugiye gusenga imana ubwire imana ngo umutima wanje kandi ndawuguhaye kwa kundi tuzatubwira abo dukunda kambwira ngo naguhaye umutima wanjye ngo narawuguhaye ngo ni wowe usigaye ugira ni wowe usigaye ugira inshuti zacu tuzibwira ko arizo zigira imitima yacu uzuwa mumubwira umuhungu ukamumubwira ko umutima wawe ntawe ukugira ukamumubwira ko ari wowe usigaye utunze niko tuba tubabwira ngo umutima wanjye ngo warawutwaye tubwira imana ngo izitware imitima yacu ni wowe inshuti yanjye ni wowe inshuti yanjye tugiye gusenga imana tugiye gusenga imana ntabwo turi mu gihe cy'icokere ngo tuze dusimbuke hano ni igihe turimo cyo kugufasha kumenya gutekereza abakobwa n'abahungu eri ni igihe cyo gutekereza ukongera ugatekereza who is my best friend ninde nshuti yanjye mama ninde nshuti yawe mu rugo ninde nshuti yawe ba mama ninde nshuti zanyu mugira nshuti magara kadusenga imana ariko bakongera kubwira imana ngo ino twongere tube inshuti nawe maze igihe kinini naraguhaye akato maze igihe kinini ntazamenye uko wabyutse nawe ntumenye uko nabyutse niriza umunsi ntaza amakuru yawe tutavuganye ariko ndashaka ibihe byo guhembuka ngo nongere mbe inshuti nawe niba wumva ukeneye gusengana nanjye haguruka dusengane tubwire imana ngo mana wakongera kubishuti yanjye ndakwihaye kugira ngo twongere tubishuti dusenga imana
nico kintu twakwingingira imana muri uyu mugoro tugataha tugataha dukumbuye kuzaza kuza tubana n'ishuti yacu ishuti yanjye Yesu ishuti yanjye Yesu Yesu we ishuti yanjye Yesu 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 ishuti yanjye ese Yesu ni ishuti yawe urumva ubushuti bwawe na Yesu bungana gute mu buzima bwawe ubushuti bwawe na Yesu bungana gute mwami Yesu mana yisezera uyu mugoroba twongeye gusenga kandi imana twongeye gusenga kandi imana twongeye gusenga twasanze muri iki gihe utakira inshuti yacu ya bugufi wabayeho tuzatuza gushaka ibintu wabayeho tuzatuza gushaka amaronko ariko uyu mugoroba turakeneye ngongera tubere inshuti imana haleluya Yesu haleluya Yesu ubi inshuti yanjye ubishuti y'umuryango wanjye ubishuti yanjye ma ubishuti yanjye bamwe biringira abantu bakabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni wewe ntujuhemuka wewe ntukoza isoni uri inshuti nziza uri inshuti nziza uri inshuti nziza uri inshuti nziza Yesu uri inshuti nziza Yesu uri inshuti nziza Yesu uri inshuti nziza Yesu nagiye kure nawe bituma tutakira inshuti nagiye kure nawe uyu mupapa nawe yagiye kure nawe uyu mumama nawe yagiye kure nawe ari uyu mugoroba turongera Kristo waringa ubushuti bwacu nawe ma mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu ongera umbere inshuti papa daddy ongera ube inshuti yanjye daddy ngero inshuti yanjye y'umutima ongero mbere inshuti y'umutima papa inshuti yanjye y'umutima inshuti yanjye magara inshuti yanjye kandi twongere kandi tugira ibihe byo kongorerana nawe k'inshuti yanjye nkongorere muri ibyo aravuga ngo mfite umukunzi mwiza abandi iyo turi kumwe ntibajya babimenya ajya anganiriza byinshi ntibabimenye ni ukubera iki araza akanyongorera n'inshuti yanjye ni inshuti yanjye azanyongorera abandi ntibabyumve ongera inshuti yanjye dadi dadi umbere inshuti mana yanjye mana yanjye ngwino ongera umbere inshuti mana ya Israheli umbere inshuti mbere inshuti kandi baba ube inshuti kandi nanjye mana mana ukureho ibintandukanye nawe mana kureho ibintandukanye nawe mana bigatuma tutabishuti hari ibidutandukanya nawe mana bikaba tutabishuti ariko nongeye kugaruka imbere yawe mana nongeye kugaruka imbere yawe mana nongeye kugaruka imbere yawe mana umuri ndabwo ngushe bose gusanga hari uko umutima urura umutima wanjye uduhembuye twohembuka Yesu utuzura twosuka Yesu
twongera tukaba inshuti, twongera tukaba inshuti na kongera tukaba inshuti nawe Mana, imitima yacu ikongera ikuzura mu rukundo tugukunda Mana. Uyu mugoroba turaseze Yesu mwana w'Imana, ngongere kandi mwami Yesu, wuzuza urukundo rw'inshuti, urukundo rw'inshuti yanjye rurandeze ruranyusuye. Haleluya Yesu mwana w'Imana. Dukomere Imana amashimenshi kubwa ijambo ry'Imana.